habari zira foto byari mu yihe byino muzuri sana byiri ya foto twari turi inganzo ngari abana barangije guperforminga hari performance inganzo ngari nari mu mbyino yitwa ikinimba mama we ni gusimbuka ikinimba ariko ubundi hajya n'ishuri kangahe inganzo ngari zibyinnye kuri finali ya Miss Rwanda kandi ari nawe watoje abakobwa nongeye subiramo abantu batukumva ntabwo iyo tubyina dushinyika turaseka iyo useka ubyishakamo uribagirwa ugafunga umunwa icyo gihe ntabwo uri guseka uri gushinyika yego niryo jambo ubwo ushaka kugaragaza bambwiye ko tugomba guseka hanyuma ngenda agaragaza amenyo iyo tubyina imbyino nyarwanda umwihariko w'indi mico yose iyo tubyina uzabone n'abandi banyamahanga bose babyina ubona ari intambara iyo tubyina imbyino zacu nyarwanda umwihariko itandukaniro n'indi mico yo handi hose uzahasanga twebwe turanezerwa usabwa kubyina imbyino nyarwanda unezerewe kandi kunezererwa ntabwo ari ngombwa ngo wowe utanezerewe ntubyine ahubwo menya ngo umuti wo kutanezerewe urawukubira mu kubyina nimba mbabaye ngiye nkumva ingoma ngiye ngo niba wagiye uganira n'izindi ntore zose bakubwira ngo mwitorero niho hari nkura munezero kuko iyo hageze yibagirwa biriya bintu byose asize inyuma n'ibibazo byose afite we wenyine akabanza akivura akavuga ngo hari n'uvuga ngo wawo akumva aranezera kuva hari ikanzu yiyambuye ageze ahandi icyo gihe uwo munezero ufite wonyine uratuma nimba no gusinzira uba maso iryo somo ryo kubyina ririmo discipline ririmo uriya munezero ririmo kuruhura mu mutwe kuko buriya kubyina ntabwo ari tata imirini ngo hari abavuga ngo muradiha oya ntabwo tudiha wowe ubwawe kubyina biravura hari abantu njya nkunda kubwira ngo ni mento n'ubuzima bwo mu mutwe yego bivura ubuzima bw'indwara zo mu mutwe kuko iyo uri kubyina hari umuntu uzana depression hari umuntu uzana deception hari abantu bababaye ugasanga uvuye mu rugo rwawe ntabwo bimeze neza ugasanga uvuye mu kazi ntibimeze neza ugasanga uvuye muri famille ntibimeze neza cyangwa bamwe babenganye baguteye ivi bagutereye ivi mu kandi kanya barakubenze baguteye indobo hariya rero iyo utangiye kubyina bakivuza ingoma ubanza kumva umunezero ubundi tubyita ngo wumva ibintu bikwirukanse mutazi byari bizunga wumva usaze wumva utazi ubundi iyo mumaze no kundenga ndarira twongeye gusuhuza mwebwe mwese mukunda ibiganiro bya Intsinzi TV ibiganiro byubakiye ku mateka n'umuco w'u Rwanda ahangaha turatsindagira cyane kubera ko biri no mu ndirimbo yubahiriza igihugu cyacu cy'u Rwanda ahagira hati umuco dusangiye uraturanga ururimi rwacu rukaduhuza turi mu rugo rwa Emmanuel Mutijima uzwi kuri Manguste n'umufasha we umugore we Icakanzu Contante Françoise biraza kugiramo hagati uko ikiganiro kiza gukura ngume kuri Manguste na Contante turi mu rugo muri uyu muryango tugiye kuganira na Contante tuganira ikiganiro cyiza cyane ikiganiro kigufi ariko kiryoshye kubera yuko umuntu w'icyamamare abazana ibintu byamamaye mbere y'ibindi byose reka tugushimire Contante ko mwatwakiriye neza urakoze cyane nawe mukaduha ikaze na appointment yacu mukemera ko tuganira nabyo tubibashimire urakoze cyane nawe tugiye kuganira na Icakanzu Françoise Contante ni umubyinnyi w'imbyino gakondo ni umubyinnyi mu itorero ndangamuco inganzo ngari by'umwihariko akaba ari umuterambabazi ni umwe mu bakobwa b'ababyinnyi bo mu itorero inganzo ngari bitwa abaterambabazi abahungu bo mu itorero inganzo ngari bakitwa indende tuboneho tubasuhuze abo bose tuvuze Contante tugiye kuganira ku gice nyirizina cy'ubuhanga bwawe mu gutoza imbyino gakondo imbyino nyarwanda ariko tugushe nyirizina ku mwihariko wo gutoza cyangwa se wo kuba umaze gutoza abakobwa bitabiriye irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda ubugira gatatu
ubwo ni inshuro 3. yego abakobwa 60. Mm. 60. Yego. 60. yego 60, 20, 40, 60. Barangira aciriritse. Nanga tugiye kuguma. Ngira ngo ntabwo ngiye kujya kure cyane, ako gace karazamo nyirizina umaze kujya muri introduction ihagije. Abatazi byinshi kuri introduction nakoze kuri wowe, bibwire ubinjize no kuri iyo kariyeri yawe y'imbyino gakondo, ikimeze nka CV irambuye. N'ubundi ubuhanga bwo gutoza simbusubiraho kugiye kubwivugira. Noneho ubwo ndahita ninjira muri boot camp. Okay. Yego. Amazina yanjye wayavuze ni Cakanzu Françoise Contente, nkaba ndi umubyinnyi w'itorero Inganzo Ngari ndetse no w'itorero ry'igihugu Rukerereza. Byinshi rero babivuze, niyo mpamvu mvugo byamvuriye byanancanze aho mpera, ariko rero introduction cyangwa se ibyibanze nakivugaho n'ibyo. Contente mu mbyino gakondo, mbere yuko tujya nyirizina ku buhanga ndetse no kwemererwa gutoza bari abakobwa babitabira irushanwa rya Nyampinga y'u Rwanda, baba bagize ku cyiciro cya nyuma byite gutyo, ndetse ni nako biri, ntabwo arubonetse wese. Ubundi CV yawe yo mu mbyino gakondo yubatse ite, itangira ite, igakomeza ite? Kubijyanye no kubyina se ni impamo y'Imana. Aha, ndi umubyinnyi wavukiye mu muryango w'intore w'abataramyi. Ubwo nari muto cyane menye ubwenge nabumenye mbyina kubera ko nabikuraga mu rugo iwacu mu muryango. Twagiraga igitaramo cy'umuryango buri weekend, iwacu bakundaga gutarama cyane, rero nkakunda kubaherekeza cyane. Ubwo babaga bagiye mu myitozo, babaga nka mama yabaga mu itorero bitaga Mararungu Rwamagana, rero nakunda kubaherekeza, ariko mu by'ukuri sinajyaga mbikora. Ntabwo icyo gihe nabashaga kuba nabikora, ariko ko nabikundaga nkabirebesha ijisho, numvaga nyine mbikunze ko byabaga ari nabyita ko byari mu maraso. Rero natangiye primaire naratangiye mu itorero bitaga Umucyo ryabaga i Rwamagana, nkuko njya nkunda kubivuga, ryari ry'abamanse ba Bernardine. Najyaga mbyinayo nkitorezayo, nibo bagerageje kuzamura impano yanjye. Nyuma ubwo najyaga muri primaire nari mfite imyaka 7 nari ntangiye gutoza. Rero nari ntangiye gufata inshingano zo gutoza, gusaranganya ibyo mfite ku bana twigana cyangwa se bana bari mu kigo, kuko habaga ama competition ya primaire ayo twitaga icyumweru cy'uburezi. Twarushanyaga tukongera mu cyumweru cya Katolika, nacyo cyabaga ari competition ziteye ubwoba. Ibigo bya primaire byose tugahura ahantu hamwe, amarushanwa, abatsinze bakahabwa ibihembo. Rero aho hose nagiye ngerageza, nibwo nari ntangiye kariyeri yo gutoza, hatoza bimwe nanjye ntafite, ariko nize mu itorero ngenda nkuza rero izo mpano zombi, yaba ari kwiga kumenya kubyina, gutozwa nk'abandi, ndetse no gutanga ibyo mfite. Nakomeje gutyo muri primaire, ngera muri secondaire, ndi kubinyuramo vuba kuko ni birebire. Ngera muri secondaire, noneho nitwa ko ndi umunyeshuri, ariko nanone nkafasha bagenzi banjye nanone kubatoza, ndi umutoza wabo. Rimwe na rimwe ibigo by'amashuri bikazajya bigenda binyongerera abatoza baturutse hanze, ari kugira ngo bazadufashe bashyireho n'icyo gitsure kuri bagenzi banjye, kugira ngo bumve vuba kandi dutsinde, ko byose byabaga ari intsinzi ya competition interscolaire. Noneho nibwo zari zigezweho, Saint Aloys, Tronc Supérieur, Officiel, Butare, hose ngenda ngaragaza iyo mpano, kugeza igihe ndangirije secondaire ntangiye kubyina no mu matorero atandukanye. Aho natangiye nabwo kubyina mu itorero Urugangazi ry'Ibutare rya Mize, ntangira nabwo ndi umutoza wabo w'abakobwa. Rero twarakomezanyije, mfatanya n'uwitwa Sandrine, nawe yari umutoza w'abakobwa, ndetse n'umutware wanjye yari we mukuru w'abatoza. Nyuma nza kuvamo njya mu Nyamibwa, nabwo nari umutoza, kugeza igihe ubu ngubu ndi mu itorero Inganzo Ngari. Naho ngaho ibindi byo ni birebire. Hazamo ndi umutoza, nanone ndi umutoza. Aho ngako karahagije, kandi rwose karafatika. Yego. Mu marushanwa yo gutegura uzaba Nyampinga y'u Rwanda bitewe n'umwaka runaka, abafite intero agenderaho. Yego. Nyampinga uhiga abandi mu muco, mu bwiza no mu bwenge. Yego.
mu muco mu bwiza no mu bwenge. Igice rero nyirizina wowe ugaragaramo iyo uri gutoza ba Nyampinga, iri kubatoza kubyina imbyino gakondo, byanze bikunze ni igice cy'umuco. Ibyo gutoza Nyampinga, abitegura kuzaba ba Nyampinga byaje bite? Duhe iyo historique yabyo. Ukuntu byaje rero, hari abona ndi gutoza bariyubashye ntabwo ndi bubavuge, nta kibazo. rero nyuma yaho ubwo ari umunsi kwa gatanu turi kwitoza, nyuma y'akazi ko n'abakozi bagerageje sinzi ibyo twatugiyemo n'amasamba, kuko icyo gihe ari umutoza n'ubundi yaratangiye gufata inshingano zo kumutoza mutora igihugu urukerereza. Baramuhamagara, umuyobozi w'iri rushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda aramuhamagara amusaba umutoza, umuntu ushobora kumufashiriza abakobwa. Icyo gihe Masamba yatanze ngewe, yego naho ngaho urugendo rwatangiriye mu gutanga izina ryanjye. Niba nibuka neza niba ari 2019 nuko twatangiye. Urugendo ruratangiye. Umunsi wa mbere ujya gutoza bariya bakobwa, yego byagenze bite? Ni iki cyakubereye surprise? Ni utuhe dutekinike twagucanze? Cyangwa se fata urwo rugendo rwose ne gufata umunsi wa mbere, experience yo gutoza abakobwa bari muri bootcamp mu mwiherero bitegura kujya mu rushanwa final. Fata iyi myaka 3, yego ubikurikiranye uhereye ku mwaka wa mbere, experience yagiye izamuka, tekinike, kubw'amahirwe nanjye ndi intore. Yego ubundi ntabwo byoroshye gusobanura ko abakobwa bavuye mu buzima butandukanye, batabyina by'umwuga, badasanzwe wenda bagaragara mu matorero ndangamuco, noneho aho biherereye mu mwiherero kuri finali twe tubireba, ukabona abakobwa baratemba, abakobwa barabyina umushagiriro, abakobwa barabyina intwatwa, abakobwa bose choreography barahuza, baraseka, ukabaza utese basanzwe ubundi ari intore. Wenda ntabwo bari ku rugero rukaze cyane, ariko bigaragara ko hari akazi kakozwe. None dukorere iyo experience mu myaka 3, umwaka wa mbere, wa kabiri, wa gatatu. Okay. Icyo gihe bampamagara numvise ko n'amahirwe ngize, ariko nanone ni izindi nshingano ziyongereye cyane ko nkuko bivuze ntabwo babyoroshye kujya guhura n'umwana w'umukobwa usanzwe atabyina, wenda arabikunda birebera kuri televiziyo, hari n'utabikunda, hari utabireba, bisaba imbaraga zikomeye na tekinike nyinshi. Rero umunsi wa mbere nkigeramo, urumva icyambere cyo baba bafite bira byumweru 2 baba bifitemo ibintu byinshi cyane, ku buryo kubona umwanya ukugira ngo uforme umuntu muhere kuri zero, umurememo ikindi kintu, umurememo undi mubyinnyi kugira ngo azagerageze kugera kuri iriya tariki ya finali aperforminga neza cyangwa se aseruka neza, ntabwo biba byoroshye. Narahageze, bambwira iminsi hari, bambwira amasaha ngomba gukoresha, wasangaga inshuro nyinshi n'isaha imwe ikagera, nabwo bagiye mu zindi nshingano, bagiye no mu zindi nyigisho. Byari urugamba rukomeye, ariko rero ko nagiyemo mbikunze. Ikindi cyanyoroheye cyane nuko nari nsanzwe n'ubundi uko nagiye mbivuga muri primaire, muri secondaire, uko nagendaga ntoza abandi. Gutoza ntabwo byoroha, ntabwo ari ikintu navuga ngo ni ikintu cyoroshye buri wese yabyuka mu gitondo agakora, kuko ni uguhozaho. Ikindi ni ukwihangana, ni ukwigisha wese, umuntu wese umwigisha wese ari gutera imvune zo kwigisha umuntu, ariko iyo bikunze umaramaje kandi ukabishyiraho umutima wawe, ugerageza kwiga strategy zose ushobora gukoresha. Rero imyaka yose yagiye ibanza habaga hari itandukaniro, habaga hari abageraga ugasanga nibura harimo abana 2 babishoboye, hari abageraga ugasanga harimo umwe, hari n'abageraga ugasanga nta n'umwe, hari abageragamo ugasanga hari abagerageza, hari n'uri inyuma y'abandi babandi twita ngo n'aba diaspora. Ariko ikintu cya mbere mbanza gukora ni ubushuti. Banza kurema ubushuti hagati yanjye nabo, tukabanza twiyumvanamo. Ntibambone nk'umutoza, ntibambone nk'umuntu uhambaye cyangwa se ugiye kubigisha ibintu, ko hakundi ushaka kumutangira ukamwigisha kugira rega ari bira nibyanyu mwebwe n'ubundi murabizi murabishoboye, ntabwo nge nabimenya. Agatangira gucika intege, abenshi barakubwira nge ndabikunda ariko byaranyanze, ibyo ntibinkunda.
rero strategy ya mbere mbanza gukoresha no kugira ngo mbanze mbi inshuti n'uwo mukobwa turabanza tukabarimana ubushuti tukiyumvanamo cyane bakambona nk'inshuti yabo bakambona nk'umuvandimwe nk'umwe muri bo iyo ndangije icyo kintu mbona ko gishobotse ntanya kumukundisha bya bintu njye ngira akantu ngenderaho ni nk'agakote njya mvuga ngo if you can move you can dance niba ushobora kugenda ushobora no kubyina kuko naje gusanga iyo tubyina dukoresha intambwe tugenda izo dukoresha tugenda mu muhanda ugenda ahantu hose nizo dukoresha tubyina igisa nk'ikirenzeho wenda kiba kishaka kuvunana ni ugutwara amaboko n'amaguru none ukabitwarana n'umutwe n'igihimba n'umwe ngo hatangiye kuzamo akazi kenshi iyo umuntu agenda bisanzwe umuvuma w'amaguru n'amaboko birashoboka ariko kujya uzajya kumubwira ngo n'ijosi niba agiye hana aho ni stress ubutangiye kumwapurikaho stress ikindi cyo gikomeye ni uko bari abakobwa hari igihe aza avuye mu zindi nshingano nkuko nababwiye ku munsi baba bafite gahunda nyinshi akaza mu mutwe hari exercice bamuhaye cyajagaraye agiye kuza ngewe kora gutya mvemo hajye mundi iyo rero utabanje ngo bimukundishe abanze yumve ko tugiye ni entertainment tugiye kuryoshya tugiye kurelaxa ugashaka kumushyiramo nk'abari isomo murindi birapfa nge rero ndabanza nkabibakundisha tukabanza tukabyina ukunda moderne nkamubaza ukunda moderne akambwira ati ngiye nkunda moderne ko traditionnel ntabwo ari yanjye icyo gihe rero yambwiye ngo nkunda moderne biranyorohera mbere yuko mwigisha nimba ari umutembo uko dusanzwe dutemba tubanza tukayibyina muri salsa kuko buriya gutemba biba muri salsa iyo rero mutwaye muri iyo tutagiye muri salsa we nari umwana wikundira gusenga tujya muri za ritime zo muri eglise tukabanza tukabyina kara kantu ikirenge nicyo aho bitandukaniye nicyo bita elegance uko utwara igihimba cyawe rero tumaze kubica muri ako kantu gato atangira kuvuga ngo ese burya bya bintu mwanyigirishaga nkabona birakomeye burya ni salsa rero na urubyiruko twese dukunda moderne kameme icyo gihe biba birangiye kubona ko ya danse traditionnelle ntabwo igoranye ahubwo strategy yo kwiyiga niyo isaba kuyitegereza ukayireba rero bitabinyorohera cyane iyo amaze kubikunda gutyo usanga none ari bari kureklama basaba isaha yo kujya kwitoza basaba isaha yo kujya kuko biba bigomba kuvanga n'izindi nyigisho si ukubyina gusa ugomba no kubanza kugira ibyo bahuguramo bimwe na bimwe tukoresha mu mico nyarwanda ari nabwo ujya kubona ukabona babatumiye abayobozi bandi bo muri ministeri bakaba baza kubaganiza ku bijyanye n'umuco bakaba basurwa n'abariya bamize ofete baraganizwa cyane ku buryo ubona ko noneho batangiye kugira inyota kumenya ibyishe mu muco cyane ko bahita akenshi bose iyo basohotse bakakubwira ngo ntabwo twa tuzi ko umuco nyarwanda wagutse kuriye nuko yego ubwo rero urumva ko iyo umaze kubaka ubushuti nawe ukabanza ukamwumvisha ko bya bintu byoroshye mukabanza mukabijyanamo muri moderne mukabigarura muri traditionnel nta kabuza kuko atangiye kubona n'itandukaniro rya danse zino zigezweho imbyino zigezweho n'imbyino nyarwanda kuko aho yajyanaga nimba muri salsa bafite ukuntu batwaraga umubyimba wabo utangiye kumbwira ngo itandukaniro ni iki ariko intambwe ni zimwe rero agatangira kubona ko noneho nashaka kubyina moderne azayibyina muri ubu buryo ajyana iki gihimba hano n'amaboko ariko niba ari muri traditionnel afite ukuntu kunabijyana ubajyanisha gahoro na bwa bushuti bakagukumbura mugakumburana icyo gihe rwose cyumwigishije afata vuba mu myaka yose rero niyo strategy nakoresheje kandi byarampiriye ni nayo mpamvu wabonaga ko uko twatangiye umwaka wa mbere bikoreye agaseke umwaka wa kabiri abyina agakoni umwaka wa gatatu haza ibikoresho byinshi bitandukanye niyo ngo uko nagendaga mpabwa umwanya uhagije niko nabatozaga bitandukanye rero kuko mu yindi myaka yose nabatozaga ntabwo twabashije kubana cyane wenda ngo mubone ko babigize igikorwa Kigali nk'icyo ngubu kuko ubu ngubu twabaga turi kumwe bivuze ko amasaha ashoboka babaga babonye kuri oreri babaga babamagara nk'abakoresha turuganira na Kontante watoje cyangwa umaze gutoza abakobwa baba bari mu mwiherero mu cyiciro cya nyuma kitegura kuza mu ihatana rusa finale rya nyuma ba nyampinga b'u Rwanda reka nongere ngaruka kandi kabazo muri iyo myaka yose uko ari 3 maze gutoza abakobwa baba bagiye mu mwiherero yego ni uhe mwaka waje usa nkaho watunguka asanga arimo abantu bafite tushe
yo kubyina uvuga uti zuko ibirenge uno muntu ahubwo ari buze gusigara atoza mugenzi we babana mu cyumba ukabona ukavuga uti promotion mvuye ku ntore cyangwa se abakandagiye mu itorero iyo promotion ni nk'iyi? Promotion y'abantu bagerageje gukandagira mu itorero ni promotion ya 2020 ariho hari Miss Heritage Teta Nicole. We nari naramutoje, nari mbizi ko asanzwe bikunda ko muri yiga secondaire nigeze kubatozaho kuva mu ndakeka yigaga mu kabiri kuko namutozaje imyaka 2 muri college Saint Marie. Nyuma yaje kuba ari mu itorero Nyamibwa, urumva ko we yageragezaga kuba yari mu matorero, yaritabira ayo matorero cyane ko hari arimo n'undi witwa Anita, nawe yari umubyinnyi wo mu Nyamibwa niba nibuka neza. Ariko n'ahandi rero no mu indi myaka nubwo utamubonaga ko ari mu itorero, wabonaga ko afite akantu. Ugasanga wenda ni mu kigo cy'amashuri za competition interscolaire barazitabiriye, ibigo by'amashuri byinshi byashyize imbaraga cyane mu mbyino gakondo. Tunabashimira cyane bira bintu birafasha kubona twese niho twakuriye, twazamukiye impano zacu, twumva turanabikunze, twumva ko bya bintu ntabwo ari by'abaturage bo mu cyaro gusa, si by'abantu bariya nyine tutazi. Dutangira kubona ko bya bintu ni ibyacu, nitutabikunda nta bandi bazabikunda. Rero no uyu mwaka hari arimo ababikora, hari arimo ababikora ariko wenda ntazi ko bari amatorero bigeze bitabira. Yego ba Miss b'umurage, Miss Heritage, hari aho bahurira no kuba muri cyagiye ubatoza ubona harimo tushe rwose yo gufata vuba imbyino utoza, cyangwa ni umuntu uba uturutse mu zindi component zigaragaza umuco bikaza guhuza na Miss Heritage? Okay. Ntabwo niba ngo ubanza utubwire amazina yabo uduhurize n'intambwe zabo muri za tushe za experience. Hari nk'uwabaye Miss Heritage ntarabatoza ubwo ni 2018 yitwa Lydia yari umubyinnyi mu Rugangazi Butare. Hakakurikiraho Lika nta torera byinamo, akurikiraho Teta, hakaza gukurikiraho Teta yabyinaga mu Nyamibwa. Mbere ya Lydia yarinde? Mbere ya Lydia ntago Joanna, maybe ko byashoboka. Kai Joanna nawe ntago amateka y'Inyazi, yari umubyinnyi muri secondaire muri Saint Cyprien, aza kuba umubyinnyi mu itorero Ingeri y'Abeza. Okay. Hakaza Lika udafite itorero, hakazaho Teta wabyinaga mu Nyamibwa, hakaza n'ubu ngubu Sonia Ishimwe nta torero abyinamo. Yego rero ntabwo navuga ko iyo bajya gutora Miss Heritage bashingira no ku mbyino nyarwanda cyangwa se mu mbyino zacu, wenda ngo arebe niba uwo muntu hari tusha afite. Gusa nabyo ni kimwe mu bitanga amanota, ariko si cyo bagenda 100% kuko bagendera ku bintu byinshi nkuko nabibabwiye. Umuco wacu ni mugari cyane, biterwa nuko umwana we aba umushinga we cyangwa se ibinagaragaza uwo nguwo uko bagenda babaha ibizamini cyangwa se bagenda babaha inyigisho zijyanye n'umuco, agenda arusha abandi amanota. Rero kimwe nabyo mu bitanga andi manota kugira ngo iyo ndabyita package ayo manota yose yuzure 100% nayo arimo, ariko siyo yibanze. Wenda iyo karagaciyemo. Yego. None twebwe turababyinnyi turabajaji. Yego. None se konta Karame mu gutoza ba Miss ubundi akenshi mu by'ukuri rwose reka nifate jewe. Yego. Banzi ko ari abana ari abasirimu. Yego. Ibintu by'umuco rwose atari gahunda zabo cyane kubyina. Ntaho wigize ugira challenge ukabona pe harimo ikibazo pe kogutse nabigenza none ngiye kuri internet nigiye. Nibo basa ngo kabyaramo none wese mbanze nikoze se kuri ahantu hatandukanye de festival. Nibo basa ariko barabana bari inshuti nziza, abakobwa bari inshuti nziza cyane kubera nago baguhisha uranza akabikubwira kuko ngiyewe nko nakubwiye strategy ntangiriraho ikintu ntangiraho baki mu mwanya wa mbere ndabanza nkivuga nkavuga amazina yanjye, nkavuga
bike mu byo baba bakwiye kumenya kuri CV yanjye. Hanyuma akenshi sinjya mburamo umuntu uziho wese rero uziho nibura byinshi ugereje n'ibyo nababwiye agatambwira ngo ari byo bibagiwe buri mwaka buri gihe ntabwo uwo muntu ajya abura. Rero iyo tuganira simbizi kugerageza kumanuka nkangana nabo cyane ko n'ubundi abarimo nk'ubu mwaka harimo abo ndutaho gato bitari cyane kugerageza nkaba inshuti yabo cyane byampaga amahirwe bimpa amahirwe yo kumenya ko banyisanzuraho. Ubundi icyo kintu cyambere mashaka ko banyisanzuraho yo kumbona nk'umuntu uzanye igitsure. Niyo ejo bundi hari uwateraga ka blague yaraje arambwira ngo ariko coach ngiye kukubaza ntimbaza nta kibazo kuki tugutinya kandi tukanakubaha tukagukunda. Nubwo mumbwira impamvu kubera iki ngo yire natwe hari iki kibazo nyikubajije nkibarije abakobwa bose se kubera iki ngo biraducanga ukuntu tugukunda n'ukuntu tugutinya n'ukuntu tukuba kandi tukakwisanzura biraducanga. Ntibyagombye kugendana ntabwo byagombye kugendana. Ubu twagombye kugutinya ntitukwisanzureho ariko ukuntu turi bukwisanzureho tukumva turagukunze kandi tukanakuba biraducanga. Ahubwo se ubona biterwa n'iki ngo cyokora nyine ngo turabikunda ngo nubwo nyine hari igihe ngo basugira ugerageza ngo ntukaturakarire ngo ujye uzo useka gusa. Ubwo nako kana ko kurakara kaba kaciyemo kuko hari igihe ya sociability wa mubano wanjye nabo cyane ko kwisanzura nabo cyane hari igihe hataburamo umushaka gutana ngo agira ama blague menshi kandi dufite isaha imwe kandi tugomba kubyaza umusaruro. Mfite umukiro nubatse mfite ibyo napanze kandi nshaka ko babimenya byanga byakunda. Rero iminsi ya ibiri rwose tuba turakina cyane kugira ngo ndebe ko baza bakankunda nkabakunda bakanyisanzuraho uwo binaniye akambwira ati coach rwose buriya nubwo nta kuntu batagize ariko wapi byanze. Rero ari akenshi ndabareba nkabarema icyizere bariya bamwe banyuma y'abandi nibo nshyira imbere mushyira imbere yanga rwose wari muri coach n'ukuri rwose ho yabibintu ndabikunda ariko byaranyanze byanze kunkunda ukunda utagukunda ni gukunda ibintu bitankunda nkambwira ugomba kubikunda kandi kubikunda nta kindi no bikunda bimenya. Ikintu cya mbere cyari kumvuna nuko utari kubikunda ariko niba wumva bikunze bindi bindekere. Rero mbatwara gake ku buryo we nawe ntamenye ukuntu abibyiniye ariko dutangira ntago mbereka ko tugiye kubyina twagiye gutemba oya dutangira ari ibirenge step nkuko nakubwiye tujya muri moderne nkunda gukoresha moderne cyane twabanza twibyinira akabona ni ukuryoshya turi muri moderne akibasase tuzagira kuri traditionnel yari agashiduka cya kirenge yabonaga muri moderne kibaye seri nahise iki kirenge rimwe nkabibigisha naza nkababwira ngiye kukibabyina rero muri kuri traditionnel bakibyina ko ibi ntabwo twabishobora ntinashye twagiye tujyane nkabajyana gahoro kugeza igihe babikundi. Rero abatabizi cyane cyangwa se nibo basako ingorane kubwiye kuko usanga nk'umwe cy'ababiri aribo bashobora kuba bari bafite intambwe irushije abandi ariko kubera yanyota mbanza kubashyiramo nkabibakundisha nkababwira ko kubyina si intambara ni umunezero. Ikibiri bababwire nuko ndi basabe guseka kuko ari intambara ntabwo twaseka twatera amakofi ngo zira mikino yindi mera ukarakarira umwanzi ariko hari yambasaba ndababwira ngo akazi ka danse traditionnelle ni comedy kandi itari direct kuko ndababwira ngo iyo uri hari imbere ugiye kubyina umujaji mu byukuri umujaji yaje afite amategeko n'amabwiriza agomba gukurikiza. Uriya mujaji ntago muri we nta nubwo tuzi ikibazo afite ashobora kuba afite ibibazo bye personnellement yirwariye se cyangwa afite ikibazo mu rugo cyangwa afite ikibazo ku kazi. Uriya muntu ugiye kumusekera atabishaka kandi icyo shaka no kuri bumusekere agaseka noneho uramusekesha uti nuko uri buseke bikurimo nuseka bikurimo araseka atabizi aranakwankwaje atereke bike yasabanza abahamashyi kandi buri gihe ngira Imana ariko bigenda birangira bumva ko byari intambara cyangwa se bafite ubwoba bikarangira bose na sare yose ikoma amashyi banezerewe. Rero nakazi katoroshye cyane ngiye nkunda gukina na psychology yabo cyane niho hantu nibanda kugira ngo mbanze mbibakundisha kuko mvuga ngo uyu mwana ngiye kumubyinisha bino bintu atakuriyemo atabyinnye atazi n'agaciro kabyo
rimwe na rimwe nabire bakabona ni babandi nibyo nyine bari abantu tutazi nyine bashaka amafaranga wenda kuriye mu muryango wagize amahirwe kuriye mu muryango wishoboye akabona ntabwo amafaranga yakeneye aciye muri zira nzira nta nubwo wenda ari interested cyane kumenya umuco uriya mwana kugira ngo umukundishe kiriya kintu yicara akareba agapinga ntabwo biba byoroshye rero ngiye nkina cyane n'ubwonko bwabo kuruta uko nakina n'ibirenge byabo kuko nzi ko iyo ubwenge bwe buje kuri ngewe no kuri la danse biranyorohera cyane iyo wampa amasaha 2 ku munota wa nyuma n'abatoza bakabyina ariko bwa mbere uruhare runini ni ugukina n'umutwe wabo n'ubwonko bwabo kugira ngo utabikundaga bikunde uwabikundaga rusheho baze ya minota mike dufite banyotewe ku buryo akenshi bajya bambwira abo dukorana ugasanga ari kumbwira ngo uzi ko ngo umucontestant ngo bari bamagaze imbere bari kumwigisha ibintu ugasanga ibirenge ari kubyina ubigenza gute nkababwira nta kundi umwana yabikunze buriya ntabwo yabikora kuri atabikunze nkabotera akablaga ukuntu ngiye kera nkibiharaye reka ariko mbyita nkiga nkabona bari kungorora ntaratangira kubyina mu matorero nkabona ukuntu bimeze nabona umuntu ubyina nkabona agasetse nanjye nkaseka ko ibintu nzamenye ukuntu nzabishobora noneho uwanyigishaga no mubyeyi ungu rwose Imana igimumera umugisha abira irwamagara mu kigabiro yari intore cyane ni ibyabo yajyaga ambwira ngo umunsi byakujemo cyane ngo ibyo ikizabikubwira ngo uzagenda ubyina nibuka najyaga mva ku ishuri saa 6 ngiye kurya mu rugo nkagenda umuhanda wose mbyina kandi ndi kubyina ntabizi ntago nabigambiriye pe rero nababwiraga ni niba uwo mu contestant ageze aho ajya kuryama akabanza akabyina yajya kugira ikindi kintu akora akabanza akabyina hari naho nabanyuragaho nkumva ngo uretse bagiye nko kuryama uretse gato dufata umunota umwe kwibuka ibintu coach atwigishije daniraga ishema nkumva ndaryohewe nkwibaza mu bintu byose biga hari habarimo abarimu benshi kuki yumva atarigomba kuryama adasubiyemo ibyo coach wamutoje kubyina ikinyarwanda atajyaga byina imbyino z'ikinyarwanda atajyaga byina akaba yumva afite inyota kumva ko afite ishyaka ryo kuvuga nanjye nzava inyuma njye imbere cyangwa se nzava imbere nanjye banshyira hane mbereke avuga nti wow numva ndanezerewe kandi ikindi kintu bakuramo urabona hari igihe iyo batoje nka kuriya ari benshi hari igihe kubwira ngo abana bo 3-4 babishoboye akavuga ati bazajya imbere ngiyewe nzigira inyuma bari bazanduhira nanjye kwibutsa ko nirushanwa buri wese ko afite nimero ye nta uri kumubyina muri nimero ye eza nkamubwira nti kandi ikindi kamera koko bazi ko mwese muri marushanwa ntabwo ritorero wenda uvuga ngo ndabashyira imbere abandi mbareke hariya ntabwo mubyina public iri imbere yanyu gusa kamera amatara nta namwe batashyize hejuru yawe ku mpande zawe hose ari kamera umukamera mari sindi bujye kumubwira ngo ufata nimero rimwe cyangwa ufata abagabo bari imbere gusa nta n'ikintu navugana nawe kuko nawe nakazi nyiraje kumurika turi kumurika ibyo bize niyo ngo buri wese agomba kubazwa namubwira ni uko umwarimu ashaka kuza kubwira ngo wowe wicaye inyuma subiramo ibyo twizeje ni nako nira kamera ikora uriya muntu azaza agukamere wowe ubwawe n'ubu uri kuvuga ngo wabiciye amazi uvuga ngo ngiye waba undi imbere uri bugaragare azakuzuminga isi kubone kandi ari wabigize mu ndamubwira rero nta mpamvu nimwe yo gukotora mubikore nka groupe ariko ubizi neza ko igihe cyaryo cyose wajya imbere rero ikindi kintu nkoresha ndabacanganya uyu munsi wa mbere no kabiri dushobora kwitoza hari babandi nyine bari imbere ejo nkabihindura abwira rero bari imbere mu uzana imbere abari imbere mu ginyuma kuhindura rero umukondo umuntu no gutemba ari hatari akubwira ati ngiyewe akabiyobora bwambere akabyica abandi bati ni uri kubyica bagatanya kumubreminga atanya bote umabizi uyu musaraba nabo nkukorera nabireka akabifata arabireka cyangwa bwambere ashika intege akavuga ati we ngiye muhashyira umuntu bizi cyakabyina acunga mugenzi we gutya yarwaye uruke bari kureba undi kugira ngo muhindure nkumbwira wowe wirebe ibikokora byawe wowe w'umukondo ni wowe uhindurira abandi ugasanga ni intambara zitoroshye ariko kubera ubwa bushuti nkateramo ama blague n'uwo mbwiye nabi bahita babyumva ko akenshi nta sura yo kugaragara nabi mba mfite yo kurakara ariko iyo nayifunze ari bya bindi bavuga ngo gutinya iyo nayifunze muri nayifunze ndabwira kandi nkamenya guca bugufi nyuma tumaze kwitoza niba rawo nababwiye nabi nkababwira ko kuba nabacyashye suko narimbanze suko uwo muntu ari uko nyobewe ko afite inyota zo kumenya cyangwa se ari umutangizi ahubwo no kugira ngo ndashaka ko akura vuba ndashaka ko ye kunyereka ko ari umutangizi urabizo n'abatangizi ariko mwe gutanga igitaramo nk'icyabatangizi
mwihingemo imbaraga z'uko mushaka gutanga igitaramo nk'abantu bamenyereye. Rero izo strategy zose iyo nzikoresheje wa wundi waje avuga icyongereza atabyina n'ikinyarwanda cyo kubyina kimenya. Abantu b'ababyinnyi babikora nk'umwuga Yego. nawe urimo baba bazi uburyo indirimbo zikomera mu ntambwe. Yego. Niyihe ndirimbo bitewe n'icyiciro watoje uvuga uti aha nabahaye indirimbo nushaka ubwo nuyivuga uravuga n'uburyo ikomeyemo ugereranyije wenda n'indi njyana ushatse, sibyo? Hirya rero batoje indirimbo bakavuga uti uyu mwaka ndabahamije mbonye rwose ko iki cyiciro bize kugeza mu wa 4 ubwo ni nk'ibihekane cyangwa se nyine nicyo ngicyo. Ni hehe wabigishije indirimbo wita ko nk'umunyamwuga iri serious iri mu bihekane? Ni iyihe? Buri mwaka wose wari ufite umwihariko. Umwaka wa mbere katwita umwaka wo kwa Megan. Umwaka wo ku gihe cya Megan abantu bose twari turi kumwe muri organizing team. Aba organizer bose bava Akagera baratinye. Nanjye ubwanye nabimbizi ko n'ubwiyahuzi nakoze ubwiyahuzi umunsi wa mbere rwose simbizi nanjye ko byaje ko numvise ko naricaye ndareba mbona imibyinire yabo mbona kandi nkabona ndashaka amafoto meza ndashaka igitaramo cyiza ndashaka nyine akantu kari gutume public iryoherwa ikareba mbaha Agaseke ababyinnyi bagenzi banje bo barabyumva kwirengera kari Agaseke ni ikintu kitoroshye yabe na gato ku buryo hari ababyinnyi benshi ushobora gusanga babigize umwuga ariko Agaseke bagatinya wakaza wazana indirimbo rwose kakubwira ati mbumva barere y'imbyino ngewe rwose murabizi kibazo cyane tukaba tubazi si gahunda cyambereye ubwiyahuzi ariko ngiye nkababwira ngewe barabikora si mwebwe ntimwabikora hahandi n'umuyobozi yarambwira ati ariko bino bintu kandi bwe n'ubwa mbere byo gutoza bakora mwihereye noneho babonye bari basanzwe bafite abandi batoza batoje bahabanje babona umwana mukobwa uje azana n'Agaseke abazaniye Agaseke kararisika kwikubita hasi imbere y'abantu ngaho nimba ari bibishyimbo urabyumva ni ku musozi barabitekereje bavuga kandi biri live ibi bintu ntabwo tuzabyeditinga ibi ndabyibuka mu myitozo basuye kenshi ko nafashe ubuseke bwo mu rukerereza kigendibuka ko ubwo nuzurishije ko nari nyiri umutoza mu mutore Nyamibwa nabasabye utundi twuzuza umubare ndadutwara ariko abantu bose barabwira ati nyamara ibi bintu njyanye muri Miss Rwanda nabo urumwiyahuzi nabo bino bintu bizaguhira nkabwira ariko kubera iki kuki se batabikora nkabwa babigombe babikora ndahaguruka umuyobozi wa Miss Rwanda arambwira ati rero ngiye nakubeshye bino bintu biri riske kandi bino bintu no kuri iki gikorwa ndabona bishaka kuzabyara negative impact nyinshi cyane icyo cyawe Megan ngo karamutse gasa Agaseke yarambwiye ati ni iriya ni inkuru ibintu bigiye kuba inkuru ku musozi rwo ako nanjye naba hose ndabyira ngo kanshike kute hasi numva ibyo bintu mbyumva abandi turabagwana iyo rero kaguye nicyo gisebo cyambe ni nko kubyina umukenyero kagwa cyawe ntabwo birambaho iyo accident ntabwo zirambaho ariko uriya muntu hari umuntu iyo umwitoro murimo hakagira umuntu ugakubita hasi mu bantu wumva complex agize wumva uburemere bw'igikomere agize muri we ndavuga se wamugana ibi bintu ako nkamubwira nti humura ati akose konta ibi bintu babikora gute ntibindekere negera abana ndabaganiza ndivuga mbazana Agaseke bamwe bagize inyota bavuze wow badufata bakikorera kakikubita hasi kikubita hasi inshuro nyinshi mu myitozo abandi baratinya barambwira ati oya twebwe twabaho ntibyashoboka nta nubwo ndirengera nkabwira nta nubwo iwacu tuvoma ngo nirengere injerekani nibura nibura bayirengera nta kintu kimwe nirengera ku mutwe koci rwose tubabarire nkabwira rero ngerageza kubegera ubwo nahise mbona ko uko byagenda kose ngomba kubaganiza kandi sidi bufate groupe bamahaye amanota gute nkumva ni izindi ntambara n'izindi bifu ngiye gushyira hanze ndaje ndababwira mwese tugombe tubyige bahereza Agaseke baratambuka nkaza mbakoresha urugendo ruva kuri reception hari ya Paris bakagenda bagera aho twitoreza bakikore gusa batambuka bisanzwe nabwo yagenda gahoro undi kajya kugugatangire
geraho no wihuta geraho wiruka twagiye muri zose exercice bageza baragakunda ku buryo umuyobozi yaje inshuro ya mbere ayipfuka mu maso amubwira ati narakubwiye ariko ibi bintu nibyo bizaba imbere y'abantu ntihumura inshuro ya kabiri inshuro ya gatatu byageze ku nshuro ya gatatu nta mwana ukikubita agaseke baragafata barakamenya igihe cya Megan rwose agaseke bagashyira ku mutwe barabyina barankubyinira neza cyane rero icyo gihe nta nubwo twakoresheje itorero urumva twakoresheje indirimbo y'amasamba performance indirimbo ebyiri barazikora barataha icyiciro ubwo ni hombaga imizi ya mbere nagize icyiciro kirero cyeje ubundi ku bwa Naomi naho haje andi mananiza yuko bari bamaze kwemerera itorero Inganzo Ngari ko zigomba kuzabyina kuzagira performance hanyuma hakaba nanjye uri kubatoza ndavuga se bino bintu ndabitandukanye n'ibitandukanye nta buryo bifite nta nagashya ndiwe nkoze kuko cyane ko nubundi ni by'abantu bategereje ko aba contestant barabyina hanyuma tumira Inganzo Ngari bazihamagare nazo zibyine ndavuga weya kuki se ngiye gukora ibyo public tekereza ndavuga reka mba challenging twinjirana nk'itorero rimwe hari ikirenge cy'abamba nkanda iriya ntambwe y'abamba nkanda yabaye intambara kuko ukwitambuka harimo elegance yayo yihariye ukamenya igihe uri bugumire hejuru kongera ukitsa ukamanuka byabaye hatari ku buryo mu Nganzo Ngari bageze barambwira ko se konta waretse abana bakabyina performance yabo ikarangira natwe tukabyina koko mbona uko baje ari nka jeudi dukorana imyitozo ya nyuma kuko kwa gatanu tugomba kujya kuri aho Miss Rwanda izabera kubigaragaza ntabwo ari kwitoza no kubigaragaza byose uko bizacamo barambwira ati rero igihe dufite ni gito kandi abana bawe baracyari inyuma ubu koko urabona tugume muri ibi bintu nkabwira ariko rero mutwihanganire mugerageze tugerageze tubumve kuko naba Miss cyambere ntabwo ari abitorero runaka b'umwuga ariko mumfashe tubikore barankundiye buri mukobwa wese mu Nganzo yegera mu Miss atangiye kumwereka tubajyamo bose none ko hari ingoma byo bitandukanye n'ukuntu abigisha n'amashyi gusa haje ingoma no bakumva aho bagomba kugwa na korari bakumva aho bagomba kugwa barabifata rero akabari ikindi kirenge tugomba gukora kujya dufunge icyo kirenge kizwi mu mbyino z'intwatwa nk'abagore beza ririya cumu ubundi niryo cumu rya cumu wari kunzirira muryohera ariko uryiga ni hatari abenshi usanga bagwa muri kontreta rero twagombaga gufunga tugakora icya kirenge cya ririya cumu ry'abagore beza rero ntabwo uri kumbwira nk'umubyinnyi ubundi kirenge cyawe kivuge muri beat yanyu ukarifunga yesu we aho rero twagombaga kujyana ubwo twafunze twageze imbere iryo cumu kugira tujye kurifatana nabo dari hatari ariko ko kuno bana bari batangiye gukunda kubyina noneho ntabwo ari kubabwira ngo mutandukane n'Inganzo ntabwo byo gushoboka bari maze kuryoherwa n'iyo ngoma baryoye nuko iyo stage tuba turiho twese turabatinyuye none ntabwo bagiye kugira barambwira ati coach ndababwira tugiye kubitandukana nabo ngira ngo mbese ndebe bati coach ahubwo turabyinana nabo bikurenga umukino wose birandenga rero mbona ko batangiye kwikunda ubona n'indi mbogamizi kuko bakoresheje agakoni ntabwo kari kaguye ariko nabwo habamo ubundi buhanga hari ugafata gacamase harimo tekinike nyinshi nabo bagafata kagahusha kakagwa yego cyaka kagata hasi hari ukinjiza yuje kari imbere y'abantu bigaragara ko afite agakoni karerimo utuntu twinshi ariko aho ngaho icyagoranye cyane ni muri ubwo buryo bwa tekinike rero nyuma yaho haje kuza uyu mwaka nyine Miss Rwanda yamaze kumenya ngoma yangabiri grace Miss Rwanda organizer bose bari bamaze kumenyera ko ndumwiyahuza ubone niryo zina bati uyu nguyu we mumwitege noneho byaraturenze ntabwo bageze kuri level ko mwango wowe ntabwo ntukuzi buri gihe uraducanga nazanye noneho utwabya yari rurangiza nazanye utwabya turiya bavomeramo turiya riba no kukubita hasi agaseke utoragura agaseke
ibirimo bakaba bigucana ukajya kuyora ukarundarunda ugashyiramo noneho akabya rero ni injyo gusa zari gusigara kuri stage akoze none kureba uzanye utwabya ariko ubundi buriya kugira ngo munacishirize urwabya hari ikibindi kazi gitariro hari gitariro hari ikibindi hari akabya hari inkono inkono y'ibumba yego ahubwo buriya nandi gucishiriza ikintu abantu bamenye ni inkono y'ibumba cyangwa ikibindi nacyo bakimenya cyane akabya ubwo ni ko gato ku nkono nikuzanye niko nazanye ubwo niko kureba muri bara abakobwa urabibona niko kureba muri bara abakobwa b'abasirimu bikomeye ubazaniye urwabya uyu mwaka nari mfite inyota yo kumva ko nabatembereza u Rwanda nkabatembereza imirimo y'umwari wo hambere kuko ubu ngubu twageze muri digital turi muri tekinoloji ubu ngubu hari ubyuka mu rwara abakozi hari ubyuka agasasa hari n'abasasirwa nabyo ntitwatenda kubivuga kuko hari abasasirwa mu rugo akabyuka bakabamusasira ariko kugeza ubu muri iyi generation iriho ntago wamubwira ababizi cyane cyane bano bo mu mujyi abazi ko bafite imbuga bagomba gukuburamo ni bake abafite isoko kumenya ngo irira niriba uba yajya kuvomayo ni bake n'abarimo babonye bavoma mu rugo bagira icyo twakita nk'ikibindi aho bahunikaga amazi hambere wakaba yashyira mu kigega cyangwa se agashyira mu kidomoro urumva ko cyangwa mu majerekani urumva ko nashatse kubasogongeza cyane kuri biriya bikoresho ndetse nuko byakorwaga kuko nari mbizi ko hari mu bibazo byinshi barambajije cyane ntabwo ari kwacira kuko buri wese yagiraga amatsiko akambwira ati nsanga nabavuga ntibavuga inyinshi ntazo bazi wamubwira nk'igisabo ese burya ukabona ko hari ibintu tarazi rero nifuje ko nyamara kubabona ko akenshi babatoranyije kuri abasubiza preselection nkunda kuyikurikira cyane ko mba niteguye cyane abantu tugiye kuzahura narayikurikiye rero ngenda mbonamo benshi ntabwo ibintu byinshi babizi no mu tubana ko twaganiraga bagenda gambira ngo ibyo nibishya ntabwo twatubizi twajyaga tubyumva cyangwa kabisoma mu gitabo ariko ntabwo ibikino gikoresho ntabwo barambwiraga nkako ngako kabya barambwira n'ubwambire nge nkabonye igisaba akaba abakita igicuma ubonaga ko biratangaje ariko ngenda mbafasha ku buryo uyu mwaka ho ahantu byari bigoranye nashatse kubashyira mu magroupe noneho simbazane bose bikoreye utwo twabye cyangwa se bikoreye utwo duseke nabahaye imirimo mu magroupe atandukanye buri groupe rigizwe n'abakobwa 4 barimo amagroupe 5 nkuko ari 20 mbanza kubahereza ibyo kwikorera no kwirengera ndababwira ngo uri capable ubumva koze kino kintu nagafate bamwe bajya ku gaseke abandi bagatinya agaseke akareba kabya kubera n'amatsiko no kugakunda kajyana gatera kikorera bajambya bambaza ikibazo kimwe nese coach aka kaseke umuntu agataye hasi ntabwo kanga kari agaseke ntabwo umwaka nazanye duseke bari bazi kuri kagaseke ni umwaka ntabwo nazanye agaseke mwese ngo akanga ka ukitwa ukiko nako ari agaseke hambwa nta kangaka nakibo ubwo yari indi somo ryo gutandukanya agaseke nakibo ndabatandukanyiriza ndabwira nti agaseke ntawe akajyanaga mu murima ngo abibi ntawe ashyiragamo imbuto ngo ajye kurima ajye bakita akebo yego ubwo rero icyo gihe niko nabahaye kuko rore bari bafite byari kubiba rero niyo mpamvu ntigeze njyana agaseke icyo gihe rero abikoreye barikoreye abandi baragahunga abafata kabya bagafata barajambwira none se ibi bintu baba baki ibikoresho biracyahari haracyari abantu babitinya ndabwira none se umwe aragafata namwe ngo nose tugatuye hasi mu mutwe nta nubwo bibaho kuki bibaho se ngo yangu kocho ngo urumva ngo umuntu ngo nose bibayeho nta nubwo bibaho sinshaka kubwira n'ubwonko bwawe iyo party we creating cyo cyuma mu bwonko bwawe kivuga ngo nagakubita hasi shyiramo ngo nakaramira kuki gwemera ko kagera hasi ntikere kugize ibyago kamanuka kuri stage utabizi wahitamo kwiramira no kuramira icyo ufite icyo gihe sinakubuza kwiramira ujye kuramira icyo ufite ariko ibyo ngibyo ni cases zitandukanye nawe uzagera kuri stage uyirebe umenye ngo harazamuka haramanuka rero winyumvisha kuzagakubita hasi ngo okay barakikoreye bamwe baragakunda baradukunda cyane baratanya no kuturwanira kandi nazanye uduseke tune n'utwabya tune ntabwo yase mwese ko mushaka kwikorera ndatubaho gute
ubwo ni kugenda none nasigaranye intambara yo kubabwira ngo wowe ntabwo ukikorera ariko urafata kino basi bikunde. Abana bararakara bati twashaka kutwikorera natwe aya mafoto n'ibintu biraryoshye natwe twumva ko bishoboka. Nkabwira mu myitozo mujye muza mu dusaranganye ariko mumenye ngo iyi groupe nabangaba. Rero uyu mwihariko wari urimo ahangaha cyane cyane kari akabya nakara gaseke ngaruye muri Miss Rwanda nakitaho nakibo ariko byose no kwirengera. Nuba ngo ningiye kongera kwashyira kuri ya nkeke n'umutima cyagishyika bakumva ko ntibatuje kaguye biguye bimenetse byo bose nibyo bintu kandi koko buri wese uri kureba imbyino umuntu yikoreye kuri ya nicyo kintu bategereje ntegereje kureba sene kikubise hasi nibyo bintu buri wese bafite amatsiko. Rero barankundiye nari mfite igihe gito nakita gito kandi mfite ibintu nshaka kubigisha byinshi. Nabigishije iriya mirimo itarafashe igihe gito aho naberekaga ko mwari hari abakuburaga hari abozaga ibyansi hari abacundaga hari ababibaga hari n'abagosoraga hari abajyaga kuvoma. Rero yari imirimo nagendaga mbereka ndababwira ni kuri ubu ngubu hari ubyuka akajya kuri computer hari ujya kwiga hari uteka muri cuisinieri hari uza agakora isuku ariko agafata agatambara gahanagura ahantu bitandukanye nta mbuga tukigira ngo urakubura ariko nibura nkusogoyeje mu mateka yo hambere ku buryo naho uzagera ukagera imbuga ntizirirwe mu mwanda kandi uri umukobwa kandi ko umukobwa nta hantu bigarukira. Si ngombwa wenda ushaka kuzabihagarika mu gihe wibarutse umwana akaba ageze muri icyo gihe cyo kugusimba ariko n'uwo mwana mu gihe adahari uri umubyeyi iyo ni imirimo yawe ikureba ugomba gucishaho keyo. Rero icyo gihe twabiganiragaho yari imbogamizi ndende kuko narangije uwo mukino bagomba kubyina umushagiriro bava mu mushagiriro bakabyina ikitandatu. Iriya mbyino izo mbyino zose zije ari nyinshi hari igihe cyageze nanjye mbona ko bitazashoboka ndavuga rero ibi bintu nabahaye nahereye ku mushagiriro ngeza ku kitandatu. Biriya rero iriya mirimo nayigishije nyuma ni nkubwira nyuma ni nk'isaha imwe umva ko n'abakobwa bakomeye nabigishije mu isaha imwe ya nyuma nibwo nabahaye biriya bintu by'imirimo. Ubundi indi minsi yose na focusingaga cyane kuri biriya bintu ko baratwara umubyimba ko bari buhuze ko bari bifate kubiborokana byinshi mbafasha cyane aho ngaho. Igihe rero kiza kudufata imirimo itarajyamo ariko kuko numvaga ayo nshyizeho umutima cyane kandi yo yoroshye ni ugutambuka ni ukubijya kumwereka udupatunga tubiri abikoramo nkabona birashoboka. Rero imbogamizi zari ugukoresha igihe gito nari mfite ku bintu byinshi nari panze. Iyo nza nko kware imyaka yibanjirije ko nagendaga mpanga indirimbo imwe bakitahira byari koroha cyane nimfite ubwo nari kuba mfite igihe kirekire cyane cyo kwita ku tudetaye twose no dushoboka. Ariko nararebaga nkavuga ngo ni byiza ko bano bakobwa baje biga byinshi simvuge ngo ngiye kuba ubumenyi bwo kubyina kuko no hanze ashobora kuzabyiga ashobora no kureba video akazabyiga ahubwo muhe bya bindi atashobora kuzabona ahantu agiye mu rugo cyangwa se ahandi ahantu agiye. Rero nibyo bintu nashaka gutangamo amasomo menshi cyane bimbere imbogamizi ariko barankundira. Rero baraba no umwaka wo wari umwaka w'amateka barabana ntari buvuge ngo barasumbana mu bumenyi bwo kubyina imbyino gakondo. Nta wahatari wari urimo cyane wa wundi wigaragaza kurusha abandi umurebe kuvuga ngo arabizi no mahirwe nagize. Ubundi indi myaka iyo bamubonaga baramutinyaga bagatanya kwitinya noneho ryashyaka ryo kubikunda bikagabanuka bakavuga ngo buriya n'ubundi se biriya nibyi bakayimuharira. Ariko nkarwana no kugira ngo mbigishe no mbumvishe ko uriya kuba mufite n'umugisha agomba kubafasha mu gihe ntari. None uyu mwaka wo nari mfite bose benshi bari kuri level zimwe nibura nk'icumi bari kuri level imwe noneho abo batatu babiri babishoboye cyane kurusha abandi ariko nabyo bitagaragara cyane noneho n'abandi nka barindwi bari inyuma y'abandi. Ngerageza rero no kubaha amagroupe nkafata uriya ugerageza nkamuhuza n'utagerageza gutyo mbarema amagroupe mbarema competition mbagenera ibihembo ndabwira ubishobora uri groupe iri butsinde barafitemo A na B ariko bakajya muri A na B bakajyamo babiri bagomba kwigishanya twahura bakanyereka umwarimu akapresentinga icyo umunyeshuri yakoze. Ubwo umwarimu wigishije kurusha rero cyangwa umunyeshuri afashije kurusha abandi icyo gihe kikaba ari igihembo tumugenera. Rero ibyo byatumye noneho babandi bari inyuma babikunda pe ku buryo nanjye ubwanye n'abaye garantunguye hari performance ya nyuma yarantunguye bo baricaye bajya ku ruhande bahana courage bafite ukuntu bafite nyuma bano yari yarabaye famille iyi Miss Rwanda
ugereranyije n'izindi zose nabonaga bari barabaye nk'umuryango ku buryo bicara akavuga ngo no coach umunsi mba yatubwiye nabi si byiza ko agaruka akatubwira nabi tumwereke ko none biriya binavugaga twabikosora kandi turi bakuru ibyo yatubwiraga twabyumvise tumwereke ko naba nkiza akambwira ngo banza wicare shyiramo indirimbo hanyuma wicare bakama show bakama pe iyo tubyina ubundi danse zose wenda ntibasiye cyane traditionnel umwihariko cyane uba muri traditionnel na danse zindi zose moderne ushaka gukoresha ibice runaka ushaka kubigena kuvuga ngo ngiye gukoresha amaboko n'amaguru wenda n'umutwe ahandi akaba irobo arizo twita za robo dance akaba afite partie runaka ashaka gukoresha izindi zihagaze ariko mu mbyino yacu sindabona moderne babasaba guseka nongeye subira mu bantu batukumva ntabwo iyo tubyina dushinyika turaseka iyo useka ubyishakamo uribagirwa ugafunga umunwa icyo gihe ntabwo uri guseka uri gushinyika yego niryo jambo ubwo ushaka kugaragaza bambwiye ko tugomba guseka hanyuma ngenda agaragaza amenyo iyo tubyina imbyino nyarwanda umwihariko w'indi mico yose iyo tubyina uzabone n'abandi banyamahanga bose babyina ubona ari intambara iyo tubyina imbyino zacu nyarwanda umwihariko itandukaniro n'indi mico yo handi hose uzahasanga twebwe turanezerwa usabwa kubyina imbyino nyarwanda unezerewe kandi kunezererwa ntabwo ari ngombwa ngo wowe utanezerewe ntubyine ahubwo menya ngo umuti wo kutanezerewe urawukubira mu kubyina nimba mbabaye ngiye nkumva ingoma ngiye ngo niba wagiye uganira n'izindi ntore zose bakubwira ngo mwitorero niho hantu nkura munezero kuko iyo hageze yibagirwa biriya bintu byose asize inyuma n'ibibazo byose afite we wenyine akabanza akivura akavuga ngo hari n'uvuga ngo wawo akumva aranezera kuva hari ikanzu yiyambuye ageze ahandi icyo gihe uwo munezero ufite wonyine uratuma nimba no gusinzira uba maso uwo munezero ufite uratuma n'ura mwana yishimira ahantu ari uratuma kuko ndababwira nti nubwo muri mu irushanwa ariko umuntu uri buhabwe ikamba n'umwe ubu mwaka wenda bari umwihariko yuko bose bafite scholarship ariko ubundi ho wasangaga habari ihembwe umwe agahemba popularity agahemba birabisonga ari ugasanga ufite umushahara buri kwezi ni umwe noneho ubu ngo harimo umwihariko kuko nuriya ufite projet yatsinze kurusha izindi hari ibihembo yagenewe bihoraho n'uwageze mu mwiherero ubu afite scholarship ni ikintu kinejeje n'uvuga ngo buri wese none afite inyota yo kuvuga ngo ngere muri boot camp ngo iryo cyaka bafite ni uko bagenda baguka biraryoshye ngo uriya mwana uri buhagere afite inyungu runaka rero ubu ngubu ndababwira nti niba ari irushanwa ntabwo bivuze ngo ukambira agahanga ukambya agahanga ku muntu wakurushije banzu celebrating ko wageze muri boot camp kuko iyi ni intsinzi ya mbere iyo ntsinzi ya kabiri preparing wowe niba bakubwiye ngo dukora iki koreraho maximum kugasongero ukabumva ko wagejejeyo hanyuma umujaji arakureberera nirita kujyaho suko uri umuswa suko watsinzwe suko ugomba kumwanga ntabwo ari ko abaye umwanzi wawe ahubwo menya ngo mu motive nimba musigaye muri babiri cyangwa batatu mu motive ugaragaza ibyishimo kuko ni intsinzi mugiye kwishimana kandi kuba mwarageze anga none mugiye kungukamo ibindi bintu bitandukanye no menyanye nawe uturutse mu majyepfo namenye nawe uturutse mu karere ka hehe ni umuryango mugiranye zira contact barazigumana bagakomezanya iriya group ya WhatsApp ugize ubukwe baramushyigikira ugize ibyago baramushyigikira nkubwo ni famille kandi famille iba nziza kubera yuko mwese mwagize mute nishimanye nkubwo rero nitujya kubyina ntabwo niba unyibuka ko turi mu makurushanwa ukabigira intambara ntabwo uri bunsekere kandi iyo tubyina buri wese agomba kujya ate guseka iyo ureba hirya ukareba hino uraseka ureba mugenzi wawe ukamwankuraje iyo mugenzi wawe atangiye kunanirwa hari n'ushobora kuvuza kamo ukamukangura hari n'ubwo ushobora guhita none uvanga icyo twita kuvanga uravanga kugira ngo none abone ko byakomeye iyo atangiye kubona uvanze ahita ahaguruka iyo utangiye kubyana gake ugena umucinege kuko ni shene tuba turiho turi umwe muri ya mu ngamba kuva kuri korari kugeza ku mubyinnyi uri imbere ni urunani iyo umwe ashatse kumanuka byose biramanuka buri umukaraza aramutse ashatse kugabanya mwese muhita mukonje cyane ko mwese mutamunahindukira mukamureba habaye iki ahubwo ati ntunkotoze atangiye kubaca intege iyo ari muri kora muririmbyi akaririmba nabi birangira namwe mubyina nabi niyo ngo urwo runana muba mufitanye mwakoze
nirwo rwonyine rushobora gutuma munezerwa. Rero muri parti ya mbere mbigisha ni ukwishimirana, ni ukunezerwa, kuko nzi neza ko nanezerwa akishimira mugenzi we bagafashanya, kuko nakubwiye cyambere cyo bafite uwo mutima kuvuga ngo namarushanwa ntago bafashanya. Uwo kugufashanya kwabo bituma none batangiye kwimvanamo nk'abavandimwe. Iyo bitangiye gutyo rero no muri za projet no mu gufashanya mu bundi buryo busanzwe batangiye kureba nawe wambaye sharpe nakabwira mugenzi ati nyamura gira gutya, ubukenyeye nawe akamubwira ati nyamura ukenyeye gutya. Niyo ngo iryo somo ryo kubyina ririmo discipline, ririmo uramunezero, ririmo kuruhura mu mutwe, kuko buriya kubyina ntago ari tata imirini ngo hari abavuga ngo muradiha, oya ntago tudiha. Kuriya kuntu byina bavuga ngo umudiho uva mwita ko ntago byizana, urabyiga, ariko ikinejeje kurusha ibindi nuko udashaka kubikorwa baye wowe ubwawe. Kubyina biravura, hari abantu njya nkunda kubwira ngo ni mento ubuzima bwo mu mutwe. Yego, bivura ubuzima bw'indwara zo mu mutwe, kuko iyo uri kubyina hari umuntu uzana depression, hari umuntu uzana deception, hari abantu bababaye, ugasanga uvuye mu rugo rwawe ntabwo bimeze neza, ugasanga uvuye mu kazi ntibimeze neza, ugasanga uvuye muri famille ntibimeze neza, cyangwa bamwe babenganye baguteye ivi, bagutereye ivi mu kandi kanya barakubenze baguteye indobo. Hariya rero iyo utangiye kubyina bakivuza ingoma ubanza kumva umunezero, ubundi tubyita ngo wumva ibintu bikwirukanse mutazi byari byo, wumva usaze, wumva utazi. Ubundi iyo maze no kundenga ndarira, njya mu ngamba nkabyina nseka, abantu bakabona ngo nasetse, ariko amarira ari gushoka. Njye ngira amahirwe rimwe rimwe ari bose mu cameraman umwe ugeze gushaka kundaburiza ashaka kunzuminga mu maso, amarira ari kumaruka ariko birarineza. Ari no nabonye yabuze uko abigenza yifata umutwe ubura n'ahantu wishimye. Cyese mbizi ni hari nk'igihe najyaga mbabyina nkababwira ndi kubatoza rigena babyiniye umwaka ndaje buri mwaka ndababyinira bajamwe ko ukoresha ikidebanga nyine ntabwo mbizi. None se ibintu nkabwira ko se bibahe gute? Ngewe ntabwo numva ukuntu urashaka kubyina babaye, ubundi biza bite? Kubyina ni umunezero, banza kwanza ubyumve ko ari umunezero, bikuryohere, wumve ko iriya ngoma ni ibintu tudashaka kumva. Rero icyo gihe bidufasha kumva ko uriya mwana bimufasha iyo ageze muri indi somo bimufasha kumva, gutega amatwi, gukurikira ya discipline ayijyana, wa munezero avanyemo akawujyana, akumva ko ibintu byose ni ukwishimana, akumva ko ibintu byose ni ugufashanya, kuko hari igihe ashaka kubahereza nk'umukoro ntibaganire niba ubuze twakita gukopezanya, ariko ahangaye mbyino biremewe ngo nje mbemera gukopezanya. Ikintu mbashaka ko bakora si ugukopezanya, kundi mbashaka kubafashanya, bige gufashanya, ye kumureba nk'umwanzi, ye kumureba nk'umukompeta, mureba nk'uvandimwe ushaka gusunika intsinzi y'uyiserebre, kuko ashaka kutagufasha biri direct, ariko akazagusunika. Ntekereza ko uriya mu misi akeneye amaboko amwungana mu mushinga we, ntabwo yarebera hirya. Icyambere abanza akareba muri babagenzi be 20 babanye nawe. Namwe rero mufite amahirwe, mufite avantage nyinshi cyane zuko mukomezayo. Urero uwo munezero kukubatoza bakumva ko ntabwo ari kudimba ibirenge, bakumva ko bakananahigira ibyo bintu byose bitandukanye, bibageza hari ahantu bamaze kuruhuka. Akenshi rero nanone baba baje bananiwe, kandi bagomba kujya mu kindi, tuvuge bavuye mu kiganiro kimwe baje muri danse traditionnelle, bari kubita mu kindi kiganiro. Icyo gihe ikintu kimusaba ikindi, baba bambaye high heels, zira nkweto nazo ziravuna, ugasanga umwana ngezeho yanegekaye ko nakamenyero gake. Urumva umwana basanzwe umutwe twambara high heels ari kujya ahantu runaka, rimwe rimwe waba ufite n'imodoka ukagenda utazambaye, wagerayo ukaba ari buzambara. Rero kujya uzimumwirize azirirwemo nabyo nakandi kazi, kandi byigisha kwihangana. Buriya ntujye ngo riya nabyo no kwihangana. Ngo shinyiriza wumve ko mwisi kujya ugere ku kintu runaka ushaka, maramaza gashinyiriza ibyo uhuyemo nabyo bikubabaje, ukarwana ugapfumura kugeza igihe ubonye inzira. Ahubwo nagira ngo ni gisirimu n'ibintu bisobanutse by'igisirimu. Ni ubusirimu, ariko iyo bitangiye kuba kuvuga ngo umunsi wose ntabwo babikira ubusirimu. Umunsi wa mbere, iminsi ibyumweru bibiri byose ni isomo, riba ritangiye kubisoma, kuko iyo bitangiye kuba iminsi ibiri unazambaraga rimwe nkazongera kuzazambara muri weekend runaka cyangwa nyuma y'ukwezi, zitangiye kumurya. Kandi noneho handi hantu bibere isomo, ntabwo ari bubabwire ngo mureke ngiye nambare sandari. Ariko koko kuri finali zibagirira akamaro, umuntu arazimenyera akazitambukamo nta kibazo na kimwe. Yego, rero ngiye muri danse traditionnelle baraziruhuka. Iyo yamaze kuziruhuka kuri akananura imitsi, akarambura, akagira ate, nabyo barabikunda, babumva ko akongera akazisubizamo ubundi akijya isomo, ajya kuzisubizamo noneho yumva ko aranezerewe, yavuyemo duseka turaganiriye. Ugiye kumwigisha, ugiye kumuha inyigisho
aba concentré, aramwumva, abanezerewe, aba yumva ko mu mutwe waba kwa kunanirwa ko mu mutwe bita bishira, agatangira kumva ko yakurikira iryo somo. So biriya bintu birafasha cyane no mu bigo by'amashuri cyangwa se n'abantu bavura, akenshi abantu bavura indwara zo mu mutwe biriya bintu barabyifashisha, bakunda kwifashisha danse, musique, kuko ni ibintu biruhura ubwonko bw'umuntu. Rero danse yacu rwose mana yanjye we iraryoshye, hari ninjye mbura no kuntu bisobanura abantu, ariko se ubundi ukiri muri mana mbabazwa n'umuntu utajya ubyina. Ukiri muri mana yanjye biraryoshye. Ejo bundi n'ubundi kuri finale hari ifoto yamamaye, nanjye narayikunze, ariko jyewe sinatunguwe ko nari mbyiteze, ahubwo iyo utajya mu kirere iyo nkubona hasi gusa nibyo byari kumbana ikibazo. Habari ziriya foto byari mu yihe byino? Muzuri sana byiriya foto. Twari turi Inganzo Ngari, abana barangije guperforminga, hari performance Inganzo Ngari. Nari mu mbyino yitwa Ikinimba. Mama we. Ndi gusimbuka Ikinimba. Ariko ubundi hajya n'ishuri kangahe Inganzo Ngari zibyinnye kuri finale ya Miss Rwanda, kandi ari nawe watoje abakobwa. Akoze cyane Senior Yanta, kuko mbere yaho naratoza barabyinaga, ariko sinamenye izo nshuro ko ntari ndi kumwe nabo. Ubu ni inshuro ya kabiri, 2020 na 2021. Reka dufate ejo bundi. Yego. Ejo bundi mgendeye no kuri iyi foto uri kubyina, uri mu Kinimba, uri muri terura ndimbe, wagiye mu kirere, ariko noneho kuri stage irimo n'abanyeshuri bawe ba Miss Rwanda, niyo audience iri buze kubona umutoza n'abakobwa be. Wumvaga bimeze bite? Uyu mwaka ntabwo twakoranye, twakoze performance. Wowe jeudi wowe uri kubyina kuri stage nk'umutoza, ariko hari n'abakobwa bari buze kubyina watoje. Bo barabanje ubwo barabyina, hanyuma nza kuri stage nyuma baramfanaga nyine, barebye umutoza wabo nyine bagatanga amashyi. Nasa ari wowe wakora. Nta kantu se kari karimo kagakora buti noneho ibintu ni hatari. Uje kuvuga ngo ngiye kubemeza se? Si ukwemeza, ariko birikora, koce birikora. Baya n'ubundi kwa ko iyo bansaba kubabyinira, iyo turi kumwe bakansaba kubabyinira, bagira amahirwe menshi nubwo bavuga ngo ndababonje ngomba hagati. Ngomba byinira gato, ariko ndababyinira. Uzi nk'intore yasuye, ariko tubiziranyeho. Intore yasuye ababyinnyi bakavuga ati rwose ntaduha kana. Oya, normalement biraryoha kubyinira public. Iyo ufite abafana kandi ubizi ko ari abafana bawe, biraryoha cyane, kuko bakuremamo nyine esprit zindi. Gusa njyewe mu kubyina simbizi ibintu bimfata, ntago nzi isimba ndimo, biranryohera cyane, ku buryo hariya urumva ntago twize dukorana imyitozo, ntago bigeze babona nsimbuka cya Kinimba. Ubwo turi muri rehearsal n'Inganzo Ngari ntago bari bahari, bari mu bindi. Ntibabonye amahirwe yuko ufite ntago bari bazi performance yacu, babonye ifoto. Ariko kuri finale buriya muri backstage abarimo screen baba bikurikira byose. Rero hariya barayibonye, avuga bati gahunda ko zakaza. Ubundi bwa mbere turi muri nuza muri rehearsal ya nyuma, barambwiye ngo babonye nahagira, navuye kuri stage tumaze gukora performance yacu Inganzo Ngari, njya kubareba ko nibo bagomba gukurikiraho, njya kuba breathing. Rero mbagezeho barambwiye ngo se coach ko wahagira uvuye byenze bite? Ndaje ndababwira ko umukije nago byagacaga kuri screen. Abaje bambwira, ndababwira kuri mvuye kurya gatize kugira ngo dukorane esprit, kandi dukore esprit. Basi uzabyina ntiwe uretse ko Inganzo Ngari zabyina, ntibari bazabyina. Mwize mubona njya kwitoza, ntago nzabyina. Rero byabaye surprise, bambonye kuri screen, urumva comment zindi zaje. Ariko ni byiza, reka dusoza ntaza gutwarwa nkibera ahangaha. Turi mu rugo rwa Manguste na Contante, ariko by'umwihariko tukaba turi kuganira na Contante, umutoza watoje igihe kirekire, by'umwihariko none tukaba twamujyanye kuri umwuga we wo kubyina, ni umwihariko wo gutoza, ariko atoza abakobwa bitegura cyangwa se abari mu mwiherero wo kujya kuri finale ya Miss Rwanda. Yego, nicyo gice cyatumye tubasura. Dusoza rero n'utubazo turi TikTok cyangwa se tugenda twihuta. Coach Masamba wagutanzemo nk'umugeni, yaguhaye akazi. Yego. Cyangwa yarakuranze, yambereye umuranga. Yakubereye umuranga. Ijambo rimwe unabihuze n'ubuzima busanzwe. N'ubuzima busanzwe nk'umutoza wawe mu itorero Rukerereza. Yarakuranze, ariko normal sanzwe n'umutoza wawe. Emo. Ijambo rimwe. Namubwira se? Cyego.
ni reka ukumushimira afite abakobwa benshi yari gutanga muri ni Miss Rwanda. ukumushimira ni ukumushimira na ibirenze ibyo byaba ari bindi ariko ndamushimira cyane ko yambonyemo ubwo bushobozi kandi akambonamo iyo kapasite akakugirira icyizere akangirira icyizere akanyoherezayo mboneho nanamusuhuze ni inshuti yanjye yego hanyuma ubuyobozi bwa Miss Rwanda bashoboje bakugiriye icyizere bakaguha akazi yego ijambo urasaba si ukubashimira murambivuga ni ukubashimira isubiremo ni ukubashimira cyane ndabashimira cyane kandi nk'uko murambivuga kiriya gikorwa ni cyiza cyane ni igikorwa gitinyura umwana w'umukobwa kandi kimugeza kure ni amahirwe baba babonye kuganizwa n'abayobozi benshi batandukanye bakamenyeramo ibintu byinshi bitandukanye ndabashimira ku bwa classe zose babagenera kugira ngo bagire ubumenyi batahana mbere gato yuko njya ku banyeshuri bawe ukomoje ku rurimi ukoze nka pourcentage ikinyarwanda ugikoresha bingana iki biri kubatoza inshuro ya mbere tugitangira ku birenge nkoresha indimi bashobora kuba bisangamo yaba français cyangwa anglais bitewe n'ururimi bashoboye kuko buri wese urumva niba nkubwiye ngo ubyina moderne ujya ubyina ujya uceza kambwira ngo ndaceza urabikunda se ndabikunda okay imbyino nyarwanda bivuze guceza barabyumva yego imbyino nyarwanda kambwira ngo imbyino nyarwanda ndazikunda ariko ntizinkunda niko gatari bakunda gukoresha nzikunda zitankunda icyo gihe bitabima amahirwe menshi yo kumbanza kumujyana muri za mbyino za moderne rero no mu rurimi nuko ndamubaza ururimi yisanzuyemo ururimi yumva twakoresha icyo gihe rero iyo mwegereye akambwira ati twakoresha ikinyarwanda banza kumujyana mu kinyarwanda yambwiye mu cyongereza mujyana mu cyongereza yambwiye mu gifaransa mujyana mu gifaransa hanyuma nkamubwira ko birabyara kumufasha hanyuma noneho nkwigisha nuko bivuga mu kinyarwanda yego tukagenda rero ku munsi wa mbere akenshi n'umunsi wa kabiri akenshi dukoresha izindi ndimi tukunda kuvanga ikinyarwanda n'izo ndimi zindi ariko nyuma yaho tugendera mu kinyarwanda kuko icyo gihe mba ntangiye kumenya ko nibura ku munsi mba ngomba kubaha nibura intambwe enye zitandukanye icyo gihe urumva iyo tugeze ku ntambwe 8 utangiye gukoresha ikinyarwanda kugira ngo nabyumve babwirane barebane bacungane imirongo byose kugira ngo babyumve turi ku itariki nka 26 turi gukora kino kiganiro gishobora kuzajya online ku itariki ntazi abakobwa bawe abanyeshuri bawe bo muri Miss Rwanda 2021 wowe uzi uko mwabanye uzi uko wabera umutoza ni inshuti zawe nanjye nabaye umwarimu by'umwihariko nzi uburyo abanyeshuri na mwarimu noneho mu kubyina noneho ni ibintu by'uburyohe gusa uzabakumbura yego ariko ntibyakubuza ntibyabura kugira ijambo ubabwira abanyeshuri bawe ntabwo narigenera abantu b'uyu mwaka gusa narigenera bose ikintu cya mbere cyo nkuko nababwiraga narabakunze nabibabwiraga kenshi babwiraga ko bankunze ariko nanjye narabakunze cyane nabibabwiraga inshuro nyinshi ikindi ni uko nabasaba ko bahora bafite inyota icyumba nafunguye muri bo abari baragifunguye ni byiza nkakigira ibyo nshyiramo icyumba bari barafunguye muri bo cyo gukunda umuco nyarwanda cyo kugira inyoterwa no gushaka kumenya gucukumbura byinshi ku muco nyarwanda nababwira ngo ko haje bakomeze bashyiremo imbaraga iki cyumba bazakinira kizibloke ntizikizifunge kuko byari itangiriro ryiza kuba bitangiye ku bari basanzwe ari utwo bazi byari amahirwe menshi ku bari basanzwe bafite ibintu byinshi bitiranya hari uwigeze kumbaza kuri Karinga arambwira ngo Karinga nishakwe biratandukanye urumva ngo bari bafite ibibazo byiza njye narabikunze kuko iyo nyota banyerekaga inyota ko bashaka kumenya nagiye mbabwira ko kandi n'abagiye babasura bagiye babumvisha ko basura inzu ndangamurage zirahari hari abagiye barabikora mu myaka yabanje hari abakomeza kugenda basura hari n'abitabiriye amatorero nk'uko nguko kugira ngo bakomeze bamenye kandi barusheho kumenya so nabagira inama cyangwa se nabagenera ijambo ribabwira ngo ntimufunge icyumba cyanyu twagerageje gufungura cy'imbyino gakondo cy'umuco nyarwanda ntago kubyina ari ngombwa ngo uri membre mu itorero uri umunyamuryango w'itorero runaka kubyina no mu rugo mu bukwe mu gitaramo cyo cyose cyaboneka jya urambura amaboko ugaragaza u Rwanda. Twaganiriye na Icakanzu Françoise Contante
mu muryango wabo cyangwa se mu rugo rwabo n'umugabo we Manguste Mutijima Emmanuel. Batwakiriye, twanaganiriye, byagenze neza. Twagiye ku ngingo igaruka n'ubundi ku butoza cyangwa ku gikorwa n'umwuga wo kubyina uganisha ndetse n'umwuga wo gutoza, ariko nyirizina gutoza abakobwa baba bitabiriye umwiherero cyangwa bagiye mu mwiherero w'irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda. Twabijyanishije na Nyampinga w'u Rwanda n'igikorwa cya Nyampinga cyo gutora Nyampinga w'u Rwanda 2021. Tuboneho no kubwira uwabahize tuti rwose ishyuka, komeza ujye mbere, uri Nyampinga koko ubahiga. Rero kontante, turagushimiye cyane kuba ungana utyo, uri mutoya rwose mbitsindagireho, ariko iyi gakondo yacu cyane cyane kubyina warabirambarayeho ukabikunda, ukabiri no kubitoza abandi. Ni urugero rwiza n'abandi bose baboneraho, ni urugero rwiza n'abandi bose bigiraho rwose. N'ibirambe bikomeze, kandi n'abo uzibaruka n'abazabukomokaho bazabitore. Ni idarapo ryiza, ni ikirango cyiza cyane, ko n'umugabo wawe nawe ni intore nkuru yabaye umutoza wanjye, ndanamusuhuje. Rero turagushimiye cyane n'umwanya waduhaye. Imana yongereye impano yawe n'ibindi byose. Imana igumugisha. Murakoze cyane namwe.